yureka gukame buri kanya uramamagara buri kanya urantuma buri kanya buri kanya nungu uri kumamagara nangu ngambira icyo nshakiraga ngiye mbwira wabuze icyo umbwira ni cyo mbwira wabuze icyo umbwira uyu munsi uragenda umpaye nguye iki se amafaranga singariya ku meza uragenda umpaye amafaranga singariya ku hariya sinayasize urashaka iki cyo amafaranga se niyo igisheke sinakikuzaniye amafaranga niyo twase hajya twasezeranye iki mu murenge twasezeranye ivanga mu twasinye none twasinye ivanga mu none se nyine okay kandi nge ndakwiyamirumba ndakwiyamye nukamenyera ibyo bintu nge ntabwo mbishaka byo ntabwo mbishaka ndakwiyamye ndakwiyamye nukamenyera nta n'umwanya afite wo kuruta genda genda baba yanjye Hello guys, nko bisanzwe ni Lucy wa Bubonge bisanzwe. Bameruka umunsi wejo ndabasuze cyane. Hari abantu bamaze iminsi banyandikira kandi ndetse banyura inbox. Ugasanga bari kurekera amati kuki utatuvugisha kuki utadusuhuza aba ni bande rero na urundi kazi ndetse n'abarundi nukuri ndabasuje cyane nukuri ndanezerewe urukundo mukoresha kongaragariza njye urumva nyine nayo nabafuhiye ariko naje kubitekerezaho numva ko nanjye ngomba kubereka ko ntabwo ndi kure yanyu nukuri nanjye ndabakunda cyane nkuko muhunda guys rero nabasuzaga cyane ndetse n'abari hirya no hino ku isi abari mu Rwanda ndetse no hanze yarwo nukuri muraba ingenzi turabakunda kandi turabishimira ya uyu munsi rero Mana we, ndahera he. Bob ari kwitegura ngo agende. Ariko akantu muteguriye, ngiye kumukorera. Ngiye kumukanda ku buryo. Nimugira ubwoba. Koko ndabizi ntabwo biba byoroshye. Iyo umuntu ari muri ibi bihe ahora yiyenza cyane ko njyewe muri ino minsi ndi kumwiyenzaho cyane njyamuye kubibona namuta mu gishake mu gitondo namubwira ngo agishake agenda akibura ndambwira ngo ugomba kukizana utakizanye rwose ntabwo biri bureme ubwo rero yakizanye ubwo muzayano yagikuye kwa Jerome ku bantu muhazi nyine ntabwo kwa Jerome cyo ho kiyakihabura rero nk'uko nari ndi kubibabwira namutumye agasheke umva ntimubize ku bantu mwatwiseho ukuntu nyine umwana kujujubya kumva nyine hari ikintu muri wowe wumva ushaka kandi wabona ikindi kintu runaka ntube wagifata kandi gihari ariko kuko ubonye cya kindi kikaza ukumva uguwe neza ukumva mbese njya kuvuga ikintu we guseka mu gatembagara ariko umwana atesha umutwe umva yambijije icyuya ngira ngo muri kubibona sinzi ko nabibabwira rero menye neza ko agiye kugenda mpita mvuga ngo reka mukorere plank ikintu ngiye gukora giteye giti murabizi njye muri ibi bihe ntago yanyegera ati ubese umuntu ufite indi ngana gutya wamwegera uti aho ngiye kumubwira ko agomba kugenda mpaye
ngiye kubigira intambara kandi umva nshwane nawe ntabwo ari bakigiye. Ndi kumva sa nk'ugiye kuza ariko ntabwo ari bumwe ahantu nakimbye kamera ni mu irido ariko ajya ninye ni ibintu bisanzwe ndi kwirira agasheke ajya ngo ni ibintu bisanzwe agira ngo nyine biraha ntabwo ari bumenye ibintu ntabwo ari bumenye ko nateguye kamera nago mbese ntabwo ari buyoke ikintu nateguye muri makenya. Guys mukomeje mukurikirane rero ukuntu bigiye kugenda ukuntu tugiye gushwana ukuntu tugiye wenda dufatane mu mashati ngira ngo mugiye kubibona. Chef, babe, hello, sweet, niki ariko kuri kumpamagara? Ase kwa izi yo ngiyo. Ase sinari nyiri kwitegura wowe ubona kwitegura bitagoye. Ese uko biba biteguye nk'abagore abagore ko biba bitegura batava mu nzu ntabwo ndi kukumva. Nyine abagore nibo bitegura bakaba byanze ko bava mu nzu kuva mu nzu kwabo bigoye. Ese uranshakiye uranshakiye icyumvi uranshakiye mbere na mbere nyine siko nta nubwo ndanambara n'impeta ubwo nubwo se si wowe nyine uri kunyirukanza shaka kwibagirwa ubu wasanga umuntu ashaka kujya kureba anyandikiye mesaje yawe ni fresh cyane ege ni byiza uzi ko ari byiza mbere na mbere kureba anyujije mesaje ambwiye uko gahunda iri kofanda ahubwo ndi kwihuta urumva rero ntabwo rwose ntabwo tuvugane akanya kanini reka njye gufata impeta noneho reka mbanze mfate impeta mfate impeta rwose kuko guys ntabwo mbimenye mbere yuko ugenda rero mbanze uca hano ariko hari wa mugani hari ikintu wari ugiye kumbwira ansi ishati kwibifunguka hari ikintu wari ugiye kumbwira nanjye kukubwira wakoze cyane nyine kunzanira agasheke ino minsi pe mana urarushya mana yanjye ariko uzi ko wa mugabo yavuze ukuri uzi ko abagore mutwite mushobora kuba mwiyenza nta n'ikibazo mufite wa mugabo yarambwiye ngo umugore iyo atwite bashobora no gutuma ikintu wenda atanagishaka cyangwa ushobora gusanga wa mugabo nabi ari ibyo utanabishaka byose gusa kubera gusa kurushya umugabo ari byo mwiyemeje ibaze ariko urugendo wanjye ndishe njye gushaka igisheke nyiguhereze nanjye undushye ibaze igisheke ubusa igisheke wari ugikeneye byatatse aho yifashije yifashe maze ngo ufashe iki yifasha nyine umwana wawe indase wabasha kuyitereka mu yanjye gute nuko nyine bitashoboka kandi ngo ntabwo ngo byashoboka ntabwo byashoboka nyine nyine ubundi wavuga nyine urumva nyine byashoboka se uriya mugabo yambwiye ukuri ushobora gusanga umudamu nta n'ikintu ashaka ariko kubera gusa abazi uko atwite aragutuma akagutuma ushobora gusanga ushobora gusanga ese ubundi tubimenya gute ushobora gusanga nta n'icyo umwana bagutwaye nta n'icyo aba ari kugusaba ntabwo uri kubara ibintu umaze kuntuma witwaza umwana uri kubara ibintu umaze kuntuma witwaza umwana umwana ashaka iki umwana ashaka iki iki noneho genda uzane iki iki noneho kireke n'iki ntabizana ukanabijugunya noneho nicyo kibazo
Io non ho niente su un gatti, niente cubia, niente quara massa, niente cubandi mumugi. Samunani nidici, niente cubandi mumugi. Uomunna va a maga chiro condens. Wakavandu canyon. Genocumana a tombes. Hakusumana, mungane a cugizitura nada tuge. Ora visis? Non esiste in cubo. Mungani a cugira bucina, nagumambibo nange. Ma ci non gli dai sci? Non è vai truffo, non. E su di mani, mani, i mani fasci. Vivo la giusara in giro, tu sai, arrivo a mazzi un anno. Io non vi ho quasi un anno, perché non si non ha. Oggi ho fuga quale ho visto. Avevo non so tanto. Non si chiama a così vuoi dire, vuoi dire non ganizza. Non si vuoi dire che non franga, vuoi dire che non ganizza. No, vuoi dire che non ganizza. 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 Vuoi dire che non tatu vugishwe nta kintu ukora wirwa wiceye gusa ureba inzara ureba televiziyo ureba ibiki ni byuhora tsuhora kuri filimi ahubwo ntuma iyo ngiye mu kandi kazi utumamagara ngo wibagiye ngo nzane niki ngo nka ngo nkagaruka none se nyine nsubuna nta kuye gukorora tudakenye amafaranga kandi rero ibyo wambwiraga birarangiye ngende ujahisi haku ubite byawe ngiye mfite gahunda yihutirwa gira vuba aha akwa gakeya akasa kumiro ngiye wegira vuba mfite gahunda yihutirwa kandi simbisubiramo gata okay wabuze icyo umbwira ni ngende umbwire wabuze icyo umbwira uyu munsi uragenda umpaye nguye iki se amafaranga singariya ku meza uragenda umpaye amafaranga singariya ku hariya sinayasize urashaka iki kintu amafaranga se niyo igisheke sinakikuzaniye amafaranga niyo twase hajye twasezeranye iki mu murenge twasezeranye ivanga mu twasinye none twasinye ivanga mu none se nyine none se urumva nyine ibintu byanjye si ibyawe nyine okay uragenda umaye ndaguye iki ariko urashaka iki wa mudamu yakasaba kumiro kweli ariko sinone n'umuntu uko kwini iki ko Non è vero. Cyangwa wayo byubanza wibeye ngahoma harya ngo umuti nubuhe ese urashaka ndaguhiki nicyo ushaka eh cyane ko uri kumiririza cyane ko mbivuga uravuga iki
Ese undi kubivuga bigutwaye iki ibyo usha ndaguye iki nyine kinsobanura. Ngende nyine wakibona. Tugeze. Cende mu cyumba. Amahe. Mu cyumba nambaye ibintu byanjye byose nabiyana. Nasubira mu cyumba gukora iki? Kumeta imeta sinayizanya ikindi nibagiye mu cyumba. Mu cyumba se ndajya ubundi sije ntambira hano njyana mu cyumba niki? Nicyo njyana mu cyumba. Kandi nabuze icyo ushaka. Abuze icyo ushaka. Niba utazi icyo ushaka bitekerezeho, njye urahamagara kuri telefone umbwire. Nkuhamagara se nkuhamagara kuri telefone simbikubwira. Urambwira iki? Tujye mu cyumba bahakoreye. Mu cyumba barara twaharaye none sinaraye sinaranye na bintu wigize ujya kubona gusa ngiye kugenda ukajya kunduye hakubungu bubona nge nzabishobora yewe none nzabishobora ibingibi ubona ngiye kugendera ngiye gushaka imibereho ukazana ibintu byawe by'amasantima no gushaka kujyana mu bintu none sibona ndururabo hano wowe ururabo se bundi wabuze iki hano ndakubwiye kuguma ururabo wajye usoka ukajya gutembera wajye usoka ukajya gutinda ukayogatembere n'undabandi badamu niyo bakora siporo wowe uyirwa ubicaye nuko mvuze uvuze iki urantegeka ako ntasoni ugira wowe ok ntasoni ugira ok kandi njye ndakwiyamye urumva ndakwiyamye ntukamenyere ibyo bintu njye ntabwo mbishaka njye ntabwo mbishaka ndakwiyamye ndakwiyamye ntukamenyere nta n'umwanya afite wo kuruta genda genda mbaba ya ngiye mpamvu Sheri garuka Sheri wagarutse wakubwira ndagusabye nimba utazi icyo ushaka ntabwo uzi icyo ushaka ndagusabye nimba utazi icyo ushaka ntabwo uzi icyo ushaka winesha umwana amafaranga bakenewe kurusha ibyo bintu byawe byo kuza umbwire ngaruke wamenya icyo ushaka kumbwira ngaruke ukinge wamenya icyo ushaka kumbwira pana kumwamuye tujye mu cyumba tujye mu cyumba se kuko ndi umwana wo kwiyoberwa ikintu nyene kukubwira none se ko wabaye umwana ahubwo wabaye umwana urabona utarabaye umwana wo umwana nyine nagize umwana nawe nongeye kunesha umwanya vuga icyo uvuga vuba ngo wawe iminota ibiri wawe iminota ibiri nongeye kunesha umwanya ntiwonge ibyo byo kwigira ukuntu ukigira nkaho urakazwa n'iki basi uba wigira ibiki hakuzi ko wa mugani wa mugabo yambwiye ukuri ubu ibintu byose wabigize iturufu wabigize inda inda ibaye iturufu ibintu byose urandushya urabizi ko undushya none uracyakomeje si unyimye nkimye iki nyine iki ngiye nakwimye ni iki nakwimye sawa ni iki nakwimye umva mubwire umva mubwire nari nje ngo mutega amatwi ngaho vuga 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 ibyo byo ushaka nawe Cyose ko nakubeshaga. Nakubeshaga. Njyanye n'ukuntu witwara. Nasetse inzira kamera hano mu irido. Ubwo rero wigosoye wihaye rubanda. Ashirije ko ibingi batari mikino. Ako ariko ngari nawe ibaze nawe ishyira mu gaciro utekereze sibyo wateguye kamera nta kibazo n'umuntu unyumva wese abyumve urimo urankinisha ngiye gushaka amafaranga sibyo urimo urakina imikino yawe wambwiye yuko ufite gahunda yo gukina iyo mikino nkareka kujya kuzana amafaranga ubu twabirya ibyo bintu twabirya ahubwo ubishyiriye ngo ubishyiriye n'umuntu wanyumva nakubwiye yanyumva ndi umugabo ngomba kujya gushaka amafaranga none wowe ukunesha umwanya ukunesha umwanya ngo wakinaga se wakinaga imikino ariko wajya ureka gutegura ibintu mu gihe kidakwiriye uzi ko buri munsi utegura ibintu mu gihe kidakwiriye wari ubizi
utegura ibintu mu gihe kidakuri ubwo umuntu agiye kugenda ugategura ibintu n'ubwo wagiye bitegura mbere naranagenda se cyane oya iyo mikino yawe genda ihaze maze kuyihaga umuntu yawe umuntu abakeneye amafaranga ibintu byose dukenera ni amafaranga udafite amafaranga se wabahuti Nubwo nanjye wenda mbikukora ariko ukabije kabije njye umuntu yanyuje message bye rero njye ndagiye n'ubundi ndihuta aho sadyo nyu ako ndihuta bashamba bari ndaza kukumva ninza uze kunyisobanura neza mese kamera bikiriho nyine mbabara nyine abakunzi bacu nyine babone ko Na kibazo kirimo akunzi bacu basi mumbabarire Bobo mwamubonye mumbabarire ambonye nyine na narenge ntabwo narimbize Hako nyine umugore nashatse nawe n'icyo nse umuntu araza gukina kuko wigiye kwishakira udufaranga Ngiye kwishakira udufaranga kandi ngiye umutwanye ntabwo ubukora neza iyo ndi gushaka amafaranga umutwanye ntabwo ubukora buri Manumva rwose umutwanyu tanatere. Manumva ubwonko bwahagaze n'umutima. Ninyabonye rero ubwonko bwongera bugakora. Nuko umugabo udafite amafaranga kugira ngo abaye ubwe. Ngaho ibaze nawe unyirukanyije ushaka ikintu runaka ntagifite. Usinagira. Ko nta muntu ukiguriza umuntu muri no minsi amafaranga. Ok, ahubwo wibuke kugura umuti w'izimboro. Sawa. Sa rero bayi abakunzi bacu bayi nyine